Ibihe byiza kuri umuntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV. Uyu ni wa mwunga w'abanyarwanda Jesu Kristo wabipanga icyogere mu nkuba, umwami w'abagore. Ino video ngikoze ni mu muyaga mwinshi cyane, murabyihangana ariko murimo murakomeza kugenda mwumva mu muyaga mwinshi, ariko byari ngombwa ko gikora. Nakomeje kugenda nzenguruka ku mbuga nkoranyambaga kwa kundi mani muri harakati zanjye ngenda nzenguruka ku mbuga nkoranyambaga. Ariko n'ubushize mu gihe cya COVID nakomeza kugenda nzenguruka ku mbuga nkoranyambaga. Ajya kubona nkabona ba bantu twavuga ngo ni inyangarwanda mu mvugo nziza babita ibipinga. Bakagenda bifashisha amabwiriza ya COVID bashaka kuvuga ibindi bintu byo kumera nkaho wenda banegura igihugu cyangwa se bagaragariza abo bashaka kugaragariza babagaragariza ko abaturage bakandamizwa. Ukumva amarezo batanga ni rezo mbese twavuga ngo z'umuntu udasobanutse mu mutwe cyangwa se udafungutse mu mutwe, bavuga ngo abantu barimo barakandamizwa gucuruza cyane cyane wenda bibanda ku ngo abantu bacuruza ubumari. Ubu ngubu kuri uyu munsi niba wenda twavuga ko amabwiriza ya COVID bavugaga ko yakandamizaga abantu bacuruza ububari, nshobora kuvuga ko abakandamijwe cyane ari abantu b'i Kigali, abantu bari bafite ububari mu mujyi wa Kigali. Ariko kuri ubu ngubu niba hari abantu bashyizwe igorora, ni umuntu ucuruza akabari uri mu mujyi wa Kigali. Ati gute rero, ngira ngo murabizi neza ko mu gihe cya COVID bari barafunze utubari tw'i Kigali, ndetse nibutangiye no kugenda bufungura abantu baratangiye kujya banywa nibura bakageza rimwe na rimwe saa mbiri, ikindi gihe bakageza saa yine z'ijoro. Ariko kuri ubu ngubu abantu barimo baranywa bakageza isaa munani z'ijoro, ndetse bakaba baranabashyiriye ahantu heza. Ibaze kugira ngo leta ifate umuhanda iwufunge, umuhanda wacagamo amamodoka ajya gukora transvire n'ibiki n'ibiki, bakawufunga kugira ngo bashyirikurura abo bantu bari bafite ububari bagiye bahura n'ibibazo bya COVID. Urumva leta wayigereranya n'iki? Nta wundi mubyeyi wavuga wayigereranya nayo, kuko niba babizi neza ko abantu bacuruzaga ububari muri kirya gihe mbere ya COVID barahuye n'igihombo gikomeye cyane, noneho leta ikagiraho ifunga umuhanda wayo w'umukara ikavuga ati reka tugire car free zone abantu bacuruze bagaruze ya mafaranga bahombye mu gihe cya COVID. Leta ntabwo ari yateje COVID yaraje kandi bagomba gushyiraho amabwiriza anakakaye cyane, kuko umuntu wese wanyweye inzoga, ngewe ku bwanjye nyiri kubabwira aha ngaha, nubwo wenda nshobora kuba nsoma ku kayoga ni kakandi ko kanditse muri Bibiliya nyine Pawulo yavuze kandi kadatera ikibazo, kuko urabona ndi munini kandi mba nyeneye akantu nyine gatuma ibintu by'inzoka mfite mu nda, kuko bambwiye ko nagiye kwa muganga baherutse kumbwira ko ngo nari mfitemo ngo imbarabara ngo mfitemo ngo izo bita ngo za kona ubwoko bw'inzoka bwose mfite mu nda. Ariko impamvu zitankubaganira ni ukubera ku kantu nyine intumwa Pawulo yabwiye Timoteo ngo ajye asomaho gake ako kari agaciyemo. So ndagira ngo nkubwire abo bantu bose bagiye bahura n'iki kibazo rero cya COVID bari bafite n'ububari mu mujyi wa Kigali, bashyizwe igorora kugira ngo nuno bacuruze bagire feveri yo gucuruza. Umuntu wese ushobora kuba yanyweye ku nzoga nkeka ko mu kwirinda COVID kirya gihe bitari kuba byashoboka. Iyo abantu banyweye inzoga cyane cyane abasore, abagabo, abantu banyweye inzoga ntabwo bagira kontrole, utangira gusagarira abantu bakorakora, ugira ibyo ushaka kubabwira ukabegera ukagira gute. So muri kirya gihe byari bikwiye, kuko ngewe ku bwanjye ku giti cyanjye ndabona ko byari bikwiye, ahubwo ingamba kereka wenda nk'iyo banavuga ngo na Bralirwa baba bayifunze guproducinga, icyo gihe ho twari kuvuga ngo abantu bakandamijwe, ariko Bralirwa barabibwiye ngo mukomeze mukore abantu babonere ibinyobwa kandi babonere mu ngo zabo, ndetse niba wenda banashaka no kudomoka rigiye bigeze kudohora bashaka kudomoka badomoke bageze saa yine, kugeza saa yine wavuye mu kazi wenda tuvuge saa kumi n'imwe saa yine noneho ukajya kunywa ngo kantu ukageza saa yine nkeka kuba utarasinda bikabije cyane ku buryo utangiye guperitima kontrole ukabura kontrole nkeka ko biba bitari byaba cyane. Niyo mpamvu leta nyine iba yabatekereje ikavuga ati reka aba bantu tube tugize gute aba bantu tube tubarezerviye muri ubu buryo, kuko ubungubu bafunze imihanda. Ariko ukajya kubona ukabona ubu ngubu noneho ubundi niho rero inkuru nibwo ngiye kuyitangira sasa ibyo nashaka kuvuga fatika n'ikaramu wandike. Ukajya kubona ukabona noneho ba bantu b'ibipinga cyangwa se inyangarwanda muri aka kanya batangiye kongera gufata bya bindi leta yakoze ryiza kugira ngo abantu bagaruze amafaranga yabo batakaje mu gihe cya COVID cyangwa se amafaranga yabo bahombye mu gihe cya COVID igihe babafungira utwo tubari. Ukajya kubona ukabona umuntu w'igipinga nanonge azanye indi video ngo gisimenti ngo habaye ngo Sodoma na Gomora
mbese ngo ubu ngumbu byari bikuye ko ngo abantu bamwe na bamwe ngo babuzwa gutambuka muri uyu muhanda n'amamodoka. So turagira ngo tumenye niki niki kijya mbere ibikozwe bigira ngo abantu baberinde indwara bibaye bibi ibikozwe kugira ngo abantu bano bagaruze amafaranga batakaje muri icyo gihe cya COVID nabyo byongeye kuba niki mwebwe kizabashimisha niki kiraho kizabashimisha kizakorwa kugira ngo munyurwe byose bizaba bibi byose bizaba bibi niki gikorwa muragira ngo noneho abantu bajye babafata mu kibuno kugira ngo bavuge ibyo mukoze nako bakora ibyo muvuze simbizi ngewe niyo mpamvu nongeye kugoroka none hari urugore barwitane mukankiko mperutse kuba nibereye kuri Instagram live ngiye kubona mbona ikigore gishatse gufata video nayo ndimo ndakora kuri live ndi kumwe na Shadibu n'undi mudamu witwa ngo Arli sinjya kuyizana kiyihinduramo mu bundi buryo gishaka kuyigoragoza mu bundi buryo ariko buriya ibintu byose nkora cyangwa se ibintu byose mvuga ngewe kubera ko mbanzi ko hari abandi bantu mu buryo busanzwe baba bashaka guhindaguranya ibintu banabicabiranya ndirinda cyane mu mivugire yanjye ngiye gukora bonito kigore ngo nimukanyiko abantu barakise ikigore gifite sinzi ukuntu navuga ngo gifite ikibazo cyo mu mutwe no mu byo gikora kuko nimwe hari umuntu w'umukecuru ufite imyaka 46 48 cyangwa 50 ashobora kujya ku rubuga rwa YouTube aje kuvuga amahombo no kwigira nk'ikintu cy'ikinyamaswa cy'igihugu yega ko rwose yari ikintu kigubuze mu mutwe ariko amahirwe nagize nuko nagikebuye ngewe uko nteye mu buzima bwanjye ikosa aho ndiboneye niho ndihanira uko mba ntari bukwegere ngo nkunyuze minshi ngo cyamure aho rero mboneye ikosa nuko nguko ngomba kurihana kandi ngewe uko mba nikosa ngerageza kurihana n'umujinya wose kugira ngo wumve ko ari ibintu bibabaje cyane uko buriya ngewe uburyo nanamuhannyemo namukebuyemo mu buryo bwanjye murabizi za mbogonya mbuga ajya nkunda gukoresha aha ngaha kuri YouTube kuko hari igihe video yanjye ujya kubona ukabona wicaye nko muri salo iratambutse abana bakayirebana nawe aha ngaha ngerageza kuba nakoroshya imvugo ariko kuri za Instagram ho rwose ndakubita ngewe sinya ntiyo ndagukubita nkagucyamura nkagukebura ukajomwa nyine ukagira ikimwaro buriya hari abantu badashobora kuba bamenyera ibijyanye no kuba wenda wanyisukira ushaka kumpimbira ushaka no kugoragoza ibyo navuze kuko mu kuvuga kwanjye ngerageza kuba urumva kubera ko nkatwe abantu tugira ikibazo cyo kuvuga amagambo menshi hari igihe ushobora kuba wakotora ariko niyo nakotora wenda ku rurimi runaka ariko sinakotora mvuga nabi mvuga nabi kijyanye n'ubuyobozi yemwe guhera no kuri shefu umudugudu yemwe n'umukuru w'irondo ndajya kumuvuga nabi se ninjye wamwimitse ndajya kumuvuga nabi se kuko aba bandi rero ibyo baba bakora ni ukugira ngo bagumure ngo abaturage babereke uburyo ubuyobozi butari bwiza ubuyobozi si bwiza se uragira ngo bashyireho nyoko nawe se bagushyireho w'ikigo ngo bigende gute ko ari cyo kintu njya mbwira abantu buri munsi burya abantu niba nta munyuza kandi ntabwo ushobora gukora ibintu byose nyine ngo unyure abantu bose nk'ubungubu nshobora kuza none ahangaha nkavuga ati uyu murima ubwo uri ahangaha ari metero 20 kuri 20 uyu muturage wa hano kandi akaba arara hanze uriya nawe amabati akaba atameze neza mureke noneho dusaranganya aha hantu duhereza uriya nawe kugira ngo arebe ahantu azashyira akarima k'igikoni ako kanya biba byabaye ikibazo kandi wowe wabikoze ushaka kugira gute ushaka kubafasha bose biteze imbere ariko bigahita biba ikibazo uyu nguyu rwako wamufatiye ku isambu ukamuhereza wenda udufaranga dukeya arahita yumva nyine ngo wamubonera wageze gute yagira ngo arabivuze nibo ba bandi rero bahita bakomerezaho bagakomereza ariko n'ubundi Imana ishimwe ko ababumva ari ibigoryi nkabo kandi ntacyo bashobora kuba bakora ababumva ni ba bandi nyine bamukira hanze ariko nyine nizambwa zishobora kuba zimboka ikaba imukira mu gipangu kandi igipangu kiriho giriyaje ariko ikaba ireba hanze ikaba ihareba nyine kuko iraza igakuraho ikagirebera muri za giriyaje ikamoka ariko nyine bikaza kuza kurangira n'ubundi byayo bayinagiye igufa cyangwa se wenda nyirayo shebuja aje akongera akayifata akayizirika bikarangira
nta muntu warwanyije urwanda warambye ibyo byo mabwira n'ukuri ibi mabwira n'ukuri njewe ne experience mbifitemo ku myaka yanjye myaka mfite wenda nshobora kuba nabyinshi naranabyize so no kugira ngo nge mwinihwiturira urubyiruko nongere kurubwira ndubwire nti murike twikorera ibitureba ibitatureba byo tubyihorere ari nayo mpamvu mujya mubona nyine nza kikorera video nk'iyi yakuzi initiative mba nafashe kugira ngo mfate video y'iminota 10-15 ndimo nagira ngo nkangurure urubyiruko kutishora mu bitatureba ari ibitureba urubyiruko bishobora kuba byanaduteza imbere ugashaka umugore nase ugashaka umugabo mukiberaho mu mahoro nyine ariko ibibindi ntago ari ibyacu muzabirekere banyirabyo ababizi ababyize abafitemo uburambe aba bandi rero baza bakwereka uburyo gucya bakanagufugisha n'udufaranga bo uzabareke bose naba muka ntacyo bashobora gukora iyi ni Kasuku Media TV ukore subscribe cyangwa byihorere njyewe nta kibazo uzajya ukomeza kumbona ahangaha.